ni nyinshi amarira ni menshi twibaza tubaza imana kuki byemeye witonze uragiye uradusize ni koko intwari zigenda kare femme guerrière femme souriante tu es modeste urugwiro n'umutima wawe mwiza ntituzabyibagirwa wari imfura ukunda imana n'abantu n'urugero rwiza ubudusigiye iminsi twaguhawe watubereye udasanzwe mamarire mamarire iruhukire twizeye kuzakubona mu gitondo cy'umuzuko urupfu rumizwe na kunesha twishimye Iminsi yawe ishima ko wiruhukira ngukira gahinda n'ububabare ububabare bw'umubiri kuko yakwiteguriye kuzagutuza heza aho utazongera kubabara ahataba indwara ahataba urupfu mu gihugu cy'igishimo iminsi twaguhawe watubereye udasanzwe mamarire mamarire iruhukire twizeye kuzakubona mu gitondo cy'umuzuko urupfu rumizwe na kunesha twishimye ndagishimana umuryango wose n'inshuti nimukomere twizere Yesu kuzuka n'ubugingo tuzongera kubonana azahindura iyi mibiri bora yishushanye n'ubwiza bwe tuzabana n'umwami budapfa niduharanire kuzabayo iminsi twaguhawe watubereye udasanzwe mamarire mamarire iruhukire twizeye kuzakubona mu gitondo cy'umuzuko urupfu rumizwe na kunesha twishimye iminsi twaguhawe watubereye udasanzwe mamarire mamarire iruhukire twizeye kuzakubona mu gitondo cy'umuzuko urupfu rumizwe na kunesha twishimye.